Nzataha Yeruzalemu nshya, aho umwami antegereje. Mana yanjye ndaje, Mana yanjye iyo nibutse ko wivugiye uti jyewe ndi umushumba ukuragiye, nzohereza roho wanjye akumvishe ibyo navuze akumare ubwo bumbera umuhamya. Ndishima nkanogerwa kuko nzataha Yeruzalemu nshya, aho umwami antegereje. Reka mbanze mbifurize ubugiri banyo kugira Imana mwuduhorana kuri uru rubuga rwiririza TV. Genda inshuti Gasasira Honore. Nzaramo no kubabikira umukambwe w'intambwe itageruye wabaye itabaza amateka y'u Rwanda akabonerwa ikirari, twese tukamenya aho rwavuye tukimenya n'inkomoko. Ni umusizi, ni umwanditsi, ni umunyamateka, ni umubyeyi mu by'ubumenyi, akaba n'umubyeyi mu by'iyobokamana. Iyi nkuru y'agahinda yavuye mu bitaro bya kaminuza CHUK kuri uyu wa gatatu tariki ya 10/2022 izuba rijya kurenga, ivuga ko Padiri Bernardin Muzungu atabarutse azize indwara. Wakwibaza uti ese Padiri Bernardin Muzungu ni muntu ki? Yagize akahe kamaro mu mateka y'u Rwanda dufite none? Nk'uko intero y'izina ry'ibivuga, Padiri Muzungu Bernardin yari umupadiri wo mu muryango w'Abadominikani. Amazina ye ni Bernardin Muzungu cyangwa se Bernardin Muzungu. Yavutse mu mwaka w'1932, akaba mwene Rusekabahunga Tarsisi na Nyiraminani Elizabeth. Yavukiye ku gicumbi cy'abasinga b'abasizi i Buhoro bwa Nyaruguru, ariko ubundi mu karere ka Huye. Nyuma ababyeyi be baje kwimukira hakurya y'umugezi wa Gatorove, ahazwi nk'irunywa amazi, ari naho yaje gukurira, naho ndi mu karere ka Nyaruguru nyine. Bernardin Muzungu n'ubuheta mu muryango w'abana barindwi, aho avukana n'abahungu babiri, ubwo bakavuka ari abahungu batatu n'abakobwa bane. Amashuri abanza yayize kuri misiyoni ya Kibeho, akomereza yisumbuye muri seminari ya Kabgayi. Bernardin Muzungu afite impamyabumenyi nyinshi za kaminuza, harimo iya teolojia na filozofia yakuye muri kaminuza ya Fribourg mu Busuwisi, akagira na lisanse muri patrologie. Kimwe n'abandi banyarwanda biswe abatutsi bakameneshwa, ayo mage nawe yamugezeho, bituma mu mwaka w'1973 ahungira mu bihugu duturanye. Mu mirimo yakoze rero, yigishije muri kaminuza nyinshi z'Ikinshasa n'iz'i Bujumbura, yigishije mu maseminari anyuranye yo mu Rwanda, ndetse yigishije no muri kaminuza y'u Rwanda igitangira. Padiri Bernardin Muzungu yakoreye umurimo w'Imana ahantu hatandukanye, harimo i Kabgayi, by'umwihariko yabaye umupadiri muri paruwasi ya Saint Famille. Mu bijyanye n'imyandikire, Muzungu yacumbukuye ikivi cyari cyasizwe na Padiri Alexis Kagame mu kwandika ibisigo bibumbatiye amateka y'u Rwanda, birimo Impakanizi, Ibyanzu Niko Byo. Akaba yaranditse ibisigo bigera mu 176, harimo ibyo yashyize mu rurimi rw'Igifaransa kugira ngo bibashe gusobanuka, kuko ururimi byanditsemo atari buri wese rubasha gusobanukira byoroshye. Faida ati iki teka iteka itwara abanyamateka bakaba amateka. Kanyandekwe nawe ati muramba buturo butakiro ashimye ubutane burya ntatanga aratiza. Rugamba Sipiriyani nawe yaziregeza ati intwari iramukiye iratabara. Burya kuko ngo umukambwe ugiye n'inzu y'ibitabo ihiye, ntawashidikanya ko duhombye ngombwa mu bahizi. Padiri Muzungu Bernardin acyutse ijabiro kwa Jambo afite imyaka 90, aho yari ari mu kiruhuko cy'izabukuru mu kigo cy'Abadominikani Kacyiru. Nakubwira nti niba waramenye kandi ugakunda igisigo cyitwa Inzira ya Muntu, nta wundi mwisi n'umusizi wacyo ni Bernardin Muzungu.
naruhukire mu mahoro yarakoze. Nyaruguru n'u Rwanda muri rusange, dukomere kandi dukomezanye, dukomezanye urugendo. Njye nari inshuti Gasasira Honore, ubifuriza kwishyukana ibyishimo mu ndeka.